Mu kiganiro mukristo umenya Bibiliya turi kumwe na Padiri Ildefonse muraho ukomere twari duherukanye nagira ngo ariko tubanze dusenge. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, Amen. Ndakuramutsa Maria Ujine muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyara asingizwa. Maria Mutagatifu umubyeyi w'Imana, urayidusabira turanyabyaha kuko n'igihe tuzapfira. Amen. Nyagasani mubyeyi wacu, kuri uyu munsi umubyeyi Bikira Mariya wababaye, twongeye gutura ubuzima bwacu, ibitunaniza ndetse n'itubabaza byose, tukweretse ababaye ku isi bose, tugusaba ngo umubyeyi ubahumurize, ubavuganire kuri Yezu Kristo. Muri aka kanya rero tugiye gusangira ijambo ryawe rituma duhugukirwa kumenya Imana dusanga muri Bibiliya. Utumuriki rero, twereze Roho wawe maze aduhe gusobanukirwa n'amabanga y'Imana. Tugusabye ku bwa Kristo umwami wacu. Amen. Mukristo umenya Bibiliya, iki ni ikiganiro Pacis TV ibategurira kugira ngo abakristo bakiriza Gatolika ariko n'abandi bakristo bose bashobore kumenya Bibiliya. Abantu benshi batunze Bibiliya ariko ntabwo bazi amateka ya Bibiliya, bibaza ibibazo byinshi kuri Bibiliya. Uyu munsi dufite ikiganiro na Padiri Ildefonse, turagaruka cyane ku bibazo abakristo bagenda bibaza. Bimwe muri byo harimo icyambere no kuvuga ngo ariko Bibiliya ya Kiliziya Gatolika, Bibiliya ntagatifu irimo ibitabo bingahe? Ibitabo bingahe? Ko harimo ibitabo byinshi bikubiyemo mu kitabo kimwe, ariko kumenya umubare ni iby'ingenzi. Hari Bibiliya yera nayo igira ibitabo binyuranye n'ibya Bibiliya ntagatifu. Padiri Ildefonse araza kudusobanurira. Hari ikindi kibazo tuza kwibaza, Bibiliya uko yari iteye yagabanyijwemo imirongo ryari kubera iyi mpamvu. Padiri aradusobanurira. Ikindi kibazo abantu bakunda kwibaza, abaporoso ubwo bavuga bati Bibiliya gusa ibyanditsemo nibyo byonyine twemera. Kiliziya Gatolika igafata Bibiliya nk'igitabo gitagatifu igenderaho, ariko ikanagendera ku ruhererekane. Padiri Ildefonse aragira ngo dutangire tureba ijambo ry'ibanze muri Bibiliya ntagatifu. Ndaribasomera ijambo ry'ibanze. Imana niyo ntangiriro n'iherezo rya byose, yo ubwayo yashatse kwimenyesha abantu no kubavugisha, ariko cyane cyane ibabwirisha umwana wayo Yezu Kristo, ari ukugira ngo barusheho kwimenya kandi biyumvishe n'urukundo ibafitiye. Hariho igitabo gitagatifu gihebuje ibindi bitabo, ibindi byose ari nacyo gikubiyemo iby'ingenzi Imana yahishuriye abantu, kikadutekerereza ibyiza bitangaje yabakoreye ibitewe n'urukundo ibafitiye. Icyo gitabo abakristo bose baracyubaha kandi bakagikunda cyane, ni Bibiliya ntagatifu. Mu by'ukuri kandi Bibiliya igizwe n'ibitabo byinshi. Isezerano rya kera ubwaryo rikubiyemo ibitabo 46, naho isezerano rishya rikabamo ibitabo 27. Intondeke y'amazina yabyo wayisanga ku rupapuro rw'amashakiro, ukamenya ibitabo ibyo ari byo. Padiri Ildefonse aragira ngo badusobanurire ikibazo cya mbere. Nakivuze Bibiliya y'Abagatolika irimo ibitabo bingahe? Hanyuma kandi na Bibiliya ya Poroso, Bibiliya yera irimo ibitabo bingahe? Yego, urakoze kumbaza icyo kibazo kuko abenshi nicyo bibaza. Abagatolika bavuga ko dufite ibitabo 73, hanyuma abaprotestanti bakavuga ko muri Bibiliya yabo habamo ibitabo 66. Ibyo rero biterwa n'iki? Ntabwo Bibiliya nk'uko twabibasobanuriye mu biganiro byagiye bitambuka kuri Pacis TV itandukanya abantu cyangwa abakirisitu, ahubwo ni ijambo rimwe ryo kudukiza twese nk'uko tumaze kubisoma mu gitabo, aho mu ijambo ry'ibanze mu ntangiriro. Rero twebwe abakirisitu Gatolika dukoresha Bibiliya ntagatifu, ngira ngo barayibonye, tuyifashisha dusobanukirwa n'ijambo ry'Imana, dusoma ijambo ry'Imana, dusoma Bibiliya. Dufite rero na Bibiliya yera
ikoreshwa n'abaporotesitanti cyangwa abaporoso, ariko bose twese tugahuriza hamwe ku ijambo Imana yagiye imurikira abanditse Bibiliya, kandi twese ikaba ishaka ko dukira. Rero twavuga ko rero muri ubwo buryo w'itandukaniro Bibiliya y'abaporoso cyangwa Bibiliya y'abagatolika aho bitandukaniye, mbere na mbere nuko tugiye twumvikana ku bintu bimwe cyangwa bibiri. Icya mbere nuko Bibiliya iteye, iyo abagatolika bakoresha n'iyo abaporotesitanti bakoresha. Tugiye kureba aho bitandukanira rero, ariko byose bikaduha igisubizo kimwe ko Imana ishaka kudukiza ikoresheje ijambo ryayo. Mbere na mbere Bibiliya igabanyijemo ibice bibiri. Igice cya mbere ni isezerano rya kera ndetse n'isezerano rishya. Muri Bibiliya y'abagatolika isezerano rigabanyijemo ibitabo 46 by'isezerano rya kera ndetse na 27 by'isezerano rishya. Tukagira rero n'ibitabo na Bibiliya yera nayo ifite nayo ibitabo by'isezerano rya kera 39 ndetse nanone na 27 by'isezerano rishya. Ni ukuvuga ko isezerano rishya turabihuje ibitabo twembi, ariko isezerano rya kera n'isezerano rya kera ku bagatolika ikaba ari umubare w'ibitabo utandukanye cyane n'uwo dusanga muri Bibiliya yera. Bibiliya rero twavuga ko isezerano rya kera ryari ryanditswe mu Gihebureyi, naho isezerano rishya rikandikwa mu Kigereki. Abagatolika rero twebwe tukaba dukoresha Bibiliya igizwe n'ibitabo 73 ikomoka kuri Bibiliya y'abakristo ba mbere bahinduye mu Kigereki bibera ya Alexandria mu Misiri. Naho rero Bibiliya y'abaporotesitanti ifite ibitabo 36 bisezerano rya kera 39. Bo rero Bibiliya yabo ikomoka ku Bayahudi, nabo bahinduye iyo Bibiliya yabo Yerusalemu, Abayahudi b'i Yerusalemu Iyamuniya, aho bakoreye iyo nama yo guhindura ibyo bitabo. Nakubwira ko ibyo bitabo babihindura bo babikoze mu mwaka hafi w'100 muri iki gihe turimo. Naho Bibiliya kera y'abagereki ikaba yarakozwe muri 300 mbere ya Yesu Kristo. Hanyuma muri uko kugira ngo gusesengura hagiye habamo impaka zitandukanye zishaka kutugaragariza uburyo nyine twebwe dukoresha ibi bitabo 73 ndetse abaporoso bakoresha ibitabo 66. Hari impamvu rero nuko Bibiliya ko nagenzi ivuga zigiye zifite inkomoko naho zituruka. Mu ntuza rero bamaze gukora inama Abayahudi b'i Yerusalemu Iyamuniya, hari ibyo bavuze ko bagomba gukuramo. Ibyo bitabo rero nibyo twe twasigaranye twabyita ibitabo deutérocanonique. Ibyo bitabo rero ni igitabo cya Yudita, igitabo cya Tobi, igitabo cya mbere cya Makabe ndetse n'icya kabiri cya Makabe, tukagira n'igitabo cy'ubuhanga ndetse n'igitabo cya mwene Sirake, tukagira n'igitabo cy'umuhanuzi Baruki, tukongeraho n'igipande cy'igitabo cya Esitera ndetse n'ibaruwa ya Yeremiya igipande. Hanyuma tukagira n'igice cy'igitabo cy'inyandiko ya Daniyeli. Rero ibi bitabo rero abaporotesitanti ntabwo babyemeye kubera ko bumvaga babishidikanyaho, akaba impamvu bahisemo gukoresha Bibiliya yabo ifite ibitabo 66. Ariko none bakavuga ko umuntu ashobora no kubikoresha
ku buryo bwabo kugira ngo bibafashe mu buzima. Yego rero ku byerekeye isezerano rishya rero abakristo bose navuga ko bemera ibitabo 27 kuko mu ntangiriro ya kiliziya bagize izo nyandiko basanga ari 27 muri Bibiliya, ndetse baziha n'inyito rusange ariyo sezerano rishya, ndetse mu by'ukuri bavuga ko n'isezerano rishya ryuzuza isezerano rya kera. Nuko nguko rero twabivuga kuri icyo kibazo cya mbere. Ikibazo ndakeka abakristo bose bamaze kucyumva, ibitabo bimwe biri muri Bibiliya ntagatifu bitari muri Bibiliya yera. Padiri yadusobanuye ibitabo 7 bitari muri Bibiliya yera. Padiri kandi yadusobanuriye impamvu uburyo nubwo twabibonye mu biganiro biherutse, uburyo inyandiko zimwe zari mu Kigereki izindi mu Giheburayo, akaba ari impamvu bamwe bemeye ibitabo bimwe abandi bakemera ibindi, ariko bitabujije ko ubutumwa Imana yashatse kugeza ku bantu ari ubutumwa bumwe bwo kubakiza. Padiri, nagira ngo nkubaze, Bibiliya irimo ibitabo byinshi binyuranye ariko byaje kubumbirwa hamwe bikora igitabo kimwe mu myaka irenga 1500 ndakeka. Nagira ngo nkubaze Padiri, kugabanya Bibiliya imitwe n'imirongo byatangiye ryari, ndetse byatangiwe nande, niba amateka abavuga? Tugendeye ku mateka uko bitubwira uko baje kugabanyamo Bibiliya imitwe ndetse n'imirongo, urabona ko mbere y'uko bitabo Bibiliya yandikwa ubundi hari uruhererekane rwita imvugo, ariko imvugo nyuma yaho ibyo bagiye bakusanya babishyize mu nyandiko. Bamaze kwandika Bibiliya rero urumva ko ni ibintu byari bihurutuye. Twagize amahirwe rero bamwe bagiye bamurikirwa na Roho Mutagatifu, hanyuma badufasha kugira ngo noneho iyi Bibiliya dufite tubashe kuyisoma neza mu buryo butworoheye. Rero icyo navuga nuko intumwa n'abakristo ba mbere bari bazi ibyanditswe, ariko mu gihe cyabo kiliziya itaragabanyamo imitwe ndetse n'imirongo. Ibyo byabaye bityo rero mu gihe cy'imyaka nk'igihumbi kugira ngo bigire uko Bibiliya tuyifite ubu ngubu. Kugabanyamo rero Bibiliya imitwe byakoreye kugira ngo gusoma Bibiliya nabyo byoroshye. Tuzi ko tujya tuvuga ngo intangira umutwe wa 20 bakatwongeraho n'umurongo. Hanyuma rero nababwira ko wa mbere wabikoze ni Lanfra, wabaye umujyanama w'umwami w'Ubwongereza, ariko nkamenyesha ko yaje nyuma kuba archiepiscopi wa Canterbury mu mwaka w'1500 kugeza mu 1089. Murumva ko yabikoze igihe kirekire, ariko ntabwo yabikoze wenyine. Nyuma y'ikinyejana kimwe n'igice, Stefano Langton nawe wari umwarimu i Sorbonne muri Paris, nawe yaje kuba umwepiskopi wa Canterbury, niwe warangije uwo murimo. Ubwo rero twavuga ko abo ba mbere nibo bagatangiye kugabanyamo iyo mitwe, ariko uyu murimo uza gusozwa neza mu mwaka w'1226, noneho bakoresheje uburyo Bibiliya y'ikilatini yari imeze, nuko babigenjeje. Hakurikiyeho kugabanya rero n'imirongo cyangwa interuro ngufi, byakozwe na Robert Estienne, nawe yari umwanditsi w'Ubufaransa. Kugira ngo handikwe rero isezerano rya kera yakurikije uburyo bwakoreshejwe n'umudominikani witwa Panguimo. Noneho ku isezerano rishya nawe yikorera uburyo bwo kugabanya iyo mirongo. Ibyo rero yabikoze hafi mu mwaka w'1551, maze isi yose rero iza kubikurikiza. Bityo rero nabaje gusesengura uko Bibiliya yakozwe igabanyijwemo imitwe ndetse n'imirongo,
baza kubona ko ari uburyo koko bworoshye kugira ngo tubashe gusoma Bibiliya. Icyo kibazo rero kugabanyamo imitwe n'imirongo ni uko nguko byatangiye, ariko ikindi navuga mahangaha tumaze kugabanyamo imitwe, tumaze kuyigabanyamo hari n'intuza n'inyuguti, hari iyo mirongo bashobora kwibaza bati ni ingahe. Nuko kugeza ubu muri Bibiliya ntagatifu dufite igabanyijemo imitwe 1328. Bibiliya yacu igabanyijemo imitwe 1328. Navuze ko byakozwe n'uriya Lanfra. Hanyuma tukaba tuvuze ko Bibiliya noneho igizwe noneho n'imirongo. Iyo mirongo rero ni 4030. 4030 bikaba byarakozwe na Paguimo na Robert Estienne. Hanyuma rero Bibiliya harimo n'amagambo barayabaze, akaba arimo amagambo 773,692. Niyo magambo, harimo amagambo 773,692. Hakaba rero ayo magambo agizwe n'inyuguti nayo twavuga ko zigera kuri 3,566,480. Bibiliya ikaba igizwe n'inyuguti 3,566,480. Numva kuri icyo gice cyo twagarukiriza. Nakoze Padiri, ikindi kibazo abakristo bakunda kwibaza, baravuga batese birakwiye kubangikanya uruhererekane rwa Kiliziya n'ibyanditswe bitagatifu? Birakwiye, uko ngo tumaze kubivuga, Bibiliya itumurikira ijambo ry'Imana, kandi muri uko kumurikirwa n'ijambo ry'Imana ni abantu babaye mu mateka, tuvuga umuryango wa Isiraheli. Imana yagiye ibwira ijambo ryayo. Twabonye ko kuva mu ntangiriro kugira ngo Bibiliya yandikwe hari ibyakorwaga mu mvugo, expression orale. Hanyuma bakaza kubikusanya, byatangiye kwandikwa nyuma y'ihunguka bava i Babyloni mu mwaka wa 587 kugeza muri 538. Abo bahungutse batangiye gushyira hamwe izo nyandiko, noneho bazishyira mu nyandiko. Ubwo rero icyo navuga nuko twita ahangaha ubwo ruhererekane ndetse rw'inyigisho za Kiliziya ndetse n'ijambo ry'Imana riri muri Bibiliya, twebwe ku Bagatolika birajyana kuko ni ibintu bidufasha guhugukira neza no gusoma neza no gusobanukirwa Bibiliya. Ari nayo mpamvu rero dushobora kuvuga ko kuri uyu mwanya abaporoso cyangwa abaporotesitanti bo bashingira kuri Bibiliya ndetse n'ibyanditswe. Hanyuma twebwe Agatolika tugashingira no ku ruhererekane rwa Kiliziya tutarwibagiwe, kuko harimo inyigisho z'abakurambere ndetse n'abayobozi ba Kiliziya zigenda ziduhugura mu buzima bwacu. Aha rero kugira ngo ngusubize nuko mbere na mbere twibuke ko uruhererekane ni inyigisho yatanzwe mu mvugo, hanyuma bidatinze ikaba yashyirwa mu nyandiko. Nk'uko rero tubizi, Yezu ntacyo nawe yigeze yandika dukurikije, ntacyo yigeze yandika, ndetse tubona ko yifashishije n'intumwa ndetse n'intumwa z'umukene ari umutagatifu, nazo zabanje kwigisha mu magambo ibyo zahawe n'umwigisha ari we Yezu Kristo. Ikindi ni uko inyandiko za mbere z'Isezerano Rishya n'amabaruwa ya Pawulo Mutagatifu ahagana mu mwaka wa 51 ariho yatangiye kwandikwa, cyane cyane nk'amabaruwa twatanga urugero nk'ibaruwa yandikiye Abanyatesaloniki 51, ndetse no hagati yo 56 na 37 yaje kongera kwandika andi mabaruwa, nyuma hakurikiraho ndetse n'amavanjiri. Hanyuma hagati aho 65 na 75
haje kwandikwa ivanjiri ya Mariko ndetse iya Matayo na Luka kimwe n'ibyakozwe n'intumwa nabyo biza kwandika hafi mu mwaka wa 80. Ikindi nuko na Yohani tuzi ko ari umwanditsi w'ivanjiri, ye nawe yanditse hagana mu mwaka wa 30. Ubwo rero isezerano rishya rero rikaba rigizwe rero n'inyandiko z'abigishwa ba Yezu ukurikije uko babivugaga. Ikindi twumvikana ko bagiye bazandika buhoro buhoro, none ibyo Kiliziya ikeneye bahawe na Kristo, banditse rero bayobowe na Roho Mutagatifu. Ubwo rero twavuga ko rero ibyanditswe bitagatifu n'uruhererekane rero bidatandukana, kuko uruhererekane rwa Kiliziya ari rwo rwatumye n'inyandiko rero z'isezerano rishya rubaho. Ikindi twavuga nuko uruhererekane ni rwo rudufasha gusobanura uko bikwiye ibyanditswe bitagatifu, uko bahera ku mvugo ibyabagaho icyo gihe bakabishyira mu nyandiko, hanyuma mukabiheraho mubasha guhuza n'ijambo ry'Imana n'ibyanditswe bitagatifu. Rero ubwo rero bavandimwe badukurikiye, ni ukubeshya rero kudashingira ukwemera ku byanditswe gusa, ariko kubera ntabwo dukwiye kubagirwa n'imibereho ya Kiliziya yagiye rero ituma n'iryo jambo twumva rirushaho gusobanuka no kugira umurongo. Mu by'ukuri rero uruhererekane urusanga mu bitabo by'isezerano rishya no mu nyigisho z'abakuru ba Kiliziya batubanjirije, cyane cyane twavuga nk'abanditsi b'iyobokamana babayeho mu binyejana bya kera bya mbere. Twatanga nk'urugero Mutagatifu Kilimenti nawe watangiye wandika, hari n'inyandiko zita Didake, umwanditsi wa Didake nawe, hari mbese abakurambere mu kwemera bagiye bandika kugeza no kuri Justini na Agustini n'inyigisho zabo dufite kugeza ubu ngubu zikomeye. Ubu rero kureka uruhererekane rero nkatwe muri Kiliziya ni ukwigerezaho, kuko buri muntu yasobanura ijambo rye ku buryo bwe. Niyo mpamvu rero dukurikiza inyigisho za Kiliziya, iz'abakurambere, iz'abayobozi ba Kiliziya cyane cyane navo mu Rwanda, iz'abepiskopi, izo zose tuzigendera kugira ngo tubashe gusobanura ijambo ry'Imana riri muri Bibiliya. Ubwo rero n'iki ngicyo, kandi izo nyigisho zikaba zidufasha gukomera no kuba indahemuka ku nyigisho ya Kristo, nuko nguko biteye. Ubwo rero kuri ibyo bibazo ndumva ari icyo twabisubizaho kuri uyu munsi, kuko bigenda byuzuzanya dukurikije uko Bibiliya yanditswe nuko nguko tuyifite. Abatureba turakomeza kubashimira kuba muri iki kiganiro, kandi turabibutsa ko ikiganiro turimo mu Kristo umenya Bibiliya kigufasha kwitagatifuza, kumenya gusoma Bibiliya, kumenya ijambo ry'Imana, kumenya umugambi w'Imana ku nyoko muntu. Tumaze kubona ibisubizo, Padiri Defonse amaze kudusubiza ku bibazo abakristo bakunda kwibaza. Icya mbere muri byo no kumenya umubare w'ibitabo biba muri Bibiliya ntagatifu, bitaba muri Bibiliya n'ibindi bitabo bitagatifu biri muri Bibiliya yera y'abaporoso. Twabonye ko muri Bibiliya ntagatifu harimo ibitabo 73, 46 byo mu isezerano rya kera na 27 byo mu isezerano rishya, mu gihe Bibiliya yera y'abaporotestani irimo ibitabo 66, no kuvuga ibitabo 39 byo mu isezerano rya kera, hakaba n'ibitabo 27 duhuriyeho twese biri mu isezerano rishya. Padiri Defonse yadusobanuriye kandi uburyo kugabanyamo Bibiliya imitwe n'imirongo igihe byatangiriye, ndetse yatubwiye n'abahanga bagize uruhare mu kuyigabanya, kugira ngo uyu munsi tube dushobora gusoma Bibiliya neza tugendeye ku mirongo no ku mitwe nk'uko tubisoma muri Bibiliya. Ikindi Padiri yadusobanuriye cyiza cyane ni ugutandukanya inyigisho za Kiliziya, ibitabo bitagatifu. Kiliziya Gatolika ikoresha ibitabo bitagatifu, ikanakoresha n'uruhererekane rw'inyigisho abashumba bacu, ndetse zikarushaho kudusobanurira ndetse Bibiliya, ndetse no kugira ngo turusheho kumva neza ko Bibiliya
ibereyeho kumurikira ubuzima bwacu. mu gihe abaprotestani bo bavuga bati ibyanditswe Ni ibyanditswe. byonyine ariko tunibuke ko ibyo Yezu yavuze cyangwa yigishije byose bitashyirwa muri Bibiliya. Tumenye kandi ko Yezu Kristo yadusegeraho mutagatifu kugira ngo akomeze uwo murimo wo kwigisha no gukomeza kiliziya. Turabashimiye abaturebaga bakurikiranaga iki kiganiro, tubibutsa ko kiri kuri YouTube, mushobora kugisanga kuri YouTube mugasubiza n'ibi bibazo mukatwandikira kugira ngo Padiri Defonse utaha wende abe yasubiza ibibazo abantu bibaza kuri Bibiliya. Tuzakomeza kandi kwibaza ibindi bibazo byinshi kandi tubisubiza. Naho utaha murakoze. Ubaye Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, uko bisanzwe iteka ubana mu iteka ryose. Bikira Mariya nyina wa Jambo, Bikira Mariya wababaye, dusabire. Nyagasani ushobora byose naduha umugisha, Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen.